Robert Nesta Marley cyangwa se Bob Marley. Uyu ni umunyamuzika wabereye benshi inshoberamahanga, uburyo yakunzwe n'abamumenye agakomeza agakundwa n'abamumenye atakiriho kugeza amagingo aya, n'abavutse baraza bakamusanga bakamukunda. Uyu mugabo isi yose yemera ko ari we mwami w'injyana ya reggae. Nubwo ubuzima bwe bwaranzwe n'ibibazo bitoroshye, nyamara uyu mugabo aracyariho binyuze mu murage w'ibihangano yasigiye isi, utibagiwe n'ubutumwa bukomeye yasigiye abantu muri Rastafarian, ukwemera gufite inkomoko muri Ethiopia ku ngoma y'umwami w'abami Haile Selassie. Robert Nesta Marley, aya niyo mazina yahawe n'ababyeyi be, ariko yaje kwamamara nka Bob Marley. Yavutse ku itariki 6 Gashyantare 1945 mu karere kitwa 9 Mile mu mujyi wa St Anne Parish muri Jamaica. Bob Marley yari umucuranzi, umwanditsi n'umuririmbyi wo muri Jamaica. Bob Marley niwe muhanzi w'injyana ya reggae ukunzwe cyane w'ibihe byose, kubera ko ari nawe watumye reggae yamamara kugeza amagingo aya. Yabyawe n'umusirikare w'umwongereza witwa Novel Sinclair Marley na Cedella Booker, umunyajamaikakazi warongowe akiri umwangavu, akaba akomoka mu majyaruguru ya Jamaica. Se yabataye Bob Marley amaze iminsi mike avutse, atabaruka Bob agize imyaka 10. Nyuma y'urupfu rwa se mu 1955, nyina yaje kubengukwa n'undi mugabo witwa Thaddeus Livingstone, maze bimukira mu gace ka Trenchtown mu mujyi wa Kingston, ariko hakaba ahantu hari hakinnye cyane kurusha ahandi. Mu gace ka Trenchtown, Bob Marley yahagira ibibazo byinshi cyane kuko yasuzugurwaga haba mu bazungu no mu birabura, kandi yari afite impu zombi, hakiyongeraho no kuba yari uruzingo. Bob Marley yakunze umuziki akiri muto kuko we n'inshuti ye yo mu bwana yitwaga Bunny Wailer bakundaga gukora za gitari mu madebe, bagakunda gutega amatwi indirimbo zabaga zigezweho muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, cyane cyane izo muri leta ya New Orleans. Bakundaga kumva Ray Charles, Fats Domino, Brooke Benton, uwo Bob Marley yakundaga cyane birenze. Bagakunda n'itsinda ryitwa The Drifters ryari rikunzwe muri Jamaica. Ku myaka 14, Bob Marley yaretse kwiga ashaka kwinjira muri muzika, ariko kugira ngo atababaza nyina wari ufite impungenge ko azabikirara, ibintu byari biharawe cyane ku ngimbi bagenzi be muri Jamaica. Bob Marley yahisemo kuba ashatse akazi, aba umusuderi, ariko akomeza no gukunda gucuranga. Mu 1962 nibwo Bob Marley yatunganyije indirimbo ze za mbere, zirimo iyitwa Judge Not, yabimburiye izindi. Nubwo iyo ndirimbo itigeze ikundwa ngo ishyirwe ku maradiyo, ntibyabuje Bob Marley kwigaragaza nk'umuhanga, ndetse atangira no gukundwa n'abantu batunganyaga indirimbo. Hashize umwaka umwe muri 1963, Bob Marley yigiriye inama yo gushyiraho itsinda ry'abacuranzi n'abaririmbyi afatanyije n'inshuti ye Bunny Wailer na Peter Tosh. Orchestre yabo bayita The Wailing Wailers. Nyina wa Bob Marley yaje gushaka undi mugabo, bimukira muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ariko Bob yamazeyo amezi 8 gusa, yigarukira muri Jamaica ku ivuko. Iki ni nacyo gihe cyabaye ingenzi cyane mu buzima bwa Bob Marley. Muri iyo myaka, umwami w'abami wa Ethiopia Haile Selassie yagiriye uruzinduko rw'akazi muri Jamaica, ariko icyo gihe Bob Marley ntabwo yari ahari. Uruzinduko rwa Haile Selassie muri Jamaica nirwo rwatumye ukwemera kwa Rastafarian gushinga imizi mu mihanda ya Kingston. Bob Marley nawe afatiraho, atangira kugendera ku muco n'umwuka bishingiye kuri Rastafarian. Mu kazi ke k'ubuhanzi, Bob Marley yacuruje indirimbo zisaga miliyoni 75 mu isi hose. Robert Nesta Marley cyangwa se Bob Marley yashakanye na Rita Marley, nawe wari umuhanzi wo mu itsinda ryitwaga I3s, ariko aza kwinjira mu itsinda ry'umugabo we The Wailers nyuma y'uko bamaze kwamamara ku rwego mpuzamahanga. Rita Marley na Bob Marley babyaranye abana 3 muri 11 Bob Marley yemera, barimo 2 yareze batarabe.
abahungu be Ziggy na Stephen Marley na n'ubu baracyatera ikirenge mu cyase mu itsinda ryitwa Melody Makers. Kimani Marley, Julian Marley na Damian Marley, abandi bana ba Bob Marley, nabo ni abanyamuzika. Kwamamara kwa Bob Marley ntabwo ariwe byarangiriyeho wenyine gusa, ahubwo abandi bahanzi nabo byamamare nka Paul McCartney na Mick Jagger bakunze indirimbo ze cyane ndetse bakajya bazisubiramo. Iyakunzwe cyane ni yasubiwemo na Eric Clapton, undi muhanzi w'umwongereza nawe w'icyamamare. Indirimbo I Shot the Sheriff yakunzwe cyane mu Bwongereza, ari nayo yatumye Bob Marley and the Wailers bagera mu bushorishori mu kazi k'ubuhanzi bari barimo. Mu Kwakira 1974 Bob Marley yakoze umuzingo w'indirimbo awita Natty Dread, urakundwa cyane karahava. Bob nawe arushaho kwamamara kubera indirimbo yari irimo yitwa No Woman No Cry, nayo yamaze igihe kinini yigarurira imitima y'Abongereza. Icyo gihe Bob Marley and the Wailers bari baherekejwe na I3s, itsinda ryari ririmo umugore we Rita Marley n'undi witwa Judy Mowat na Marcia Griffiths. Umuzingo cyangwa se album yise Rastaman Vibration mu 1976 wamukundishije benshi muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Muri Jamaica ho yari yaramaze kuba indashyikirwa. Album yitwa The Legend yasohotse hashize imyaka 3 Bob Marley atabarutse, iriho indirimbo bagiye bavana mu zindi album zitandukanye, kugeza ubu ikaba ariyo album yagurishijwe cyane mu mateka ya reggae. Bob Marley yashyizwe ku mwanya wa 11 ku rutonde rw'abahanzi b'ibihe byose ku isi mu kinyamakuru cyitwa The Rolling Stone. Muri Nzeri 1980 nibwo Bob Marley yakoze igitaramo cye cya nyuma, kuko yari atangiye kugira ibibazo by'uburwayi bwa kanseri y'uruhu yitwa malignant melanoma yamufashe ihereye ku ino ry'igikumwe. Abaganga bamubwiye ko bagomba kumuca ino ry'igikumwe ariko aranga, kuko imyemerere ye ya Rastafarian ivuga ko umubiri w'umuntu ari ingoro y'Imana itagomba kwangizwa n'umuntu. Ariko Bob Marley yari anafite impungenge ko nibamuca ino ry'igikumwe atazongera kubasha kwibyinira injyana ya reggae. Kanseri yaje gufata umubiri wose, irazamuka igera mu bwonko, ifata ibihaha igera no mu gifu, arahanyanyaza amara amezi 8 abifashijwemo n'umuganga w'Umudage Dr. Joseph Isols wakoreraga mu Budage, akajya amuvura akoresheje imiti ya gakondo. Ntibyatinze ariko muri Gicurasi 1981 Dr. Joseph Isols yabwiye umuryango wa Bob Marley ko ntacyo bakibashije kumumarira. Bob nawe yari yaracitse intege cyane, niko gufata icyemezo cyo gusubira iwabo muri Jamaica kumara iminsi ye ya nyuma hafi y'umuryango we n'inshuti ze. Urwo rugendo ariko ntabwo yarubashije, kuko yahise ajyanwa mu bitaro kitaraganya, ashiramo umwuka ku itariki 11 Gicurasi 1981. Nubwo Bob Marley yatuvuyemo, umurage we uracyariho, ubutumwa bwe buracyaririmbwa, buracyibukwa ndetse bukanasubirwamo kugeza amagingo aya. Robert Nesta Marley cyangwa Bob Marley niwe wabaye ikiraro cyambukije umuco wa Jamaica na Rastafarian mu isi hose kugeza amagingo aya.